yubashye Imana nayo imuha icyubahiro, iyo utayikojeje isoni nayo nta soni gukoza. Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro, Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro, iyo umuntu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro. Haleluya, iyo utayikojeje isoni nayo nta soni gukoza. Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro, Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro. Umubyeyi wubashye Imana nawe imuha icyubahiro, iyo atayikojeje isoni nayo nta soni gukoza. Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro, Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro. Umusore wubashye Imana nayo imuha icyubahiro. Haleluya, iyo atayikojeje isoni nayo nta soni gukoza. Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro, Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro. Umugabo wubashye Imana nawe imuha icyubahiro. Haleluya, iyo atayikojeje isoni nayo nta soni gukoza. Aburahamu yubashye Imana nawe imuha icyubahiro, Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro. Haleluya, amasaha wubashye Imana izaguha icyubahiro, nutayikoze isoni nayo ntazi izagukoza. Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro, Aburahamu yubashye Imana nayo imuha icyubahiro. Umukecuru wubashye Imana nawe imuha icyubahiro, iyo atayikojeje isoni nayo nta soni mukoza. Aburahamu yubashye Imana nawe imuha icyubahiro, Aburahamu yubashye Imana nawe imuha icyubahiro. Haleluya, yewe Yesu we, iyo wakubashye umuha icyubahiro. Haleluya, Imana iteze intambwe. Iyo umuntu yubashye Imana nawe imuha icyubahiro, iyo utayikojeje isoni nayo nta soni gukoza. Aburahamu yubashye Imana nawe imuha icyubahiro, Aburahamu yubashye Imana nawe imuha icyubahiro. Amen. Iyo umuntu yubashye Imana, Imana imuha icyubahiro, iyo atayikojeje isoni nayo nta soni mukoza. Haleluya. Kadusome Yesaya igice cya 9 umurongo wa 5, haravuga ngo, nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese, uhoraho, umwami w'amahoro. Amen. Nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu. Noheri nziza, Yesu ni muzima. Noheri nziza, Yesu aragukunda. Noheri nziza, Yesu yaje ku bwawe. Noheri nziza, Yesu ariho. Noheri nziza, Yesu twaramuhawe. Noheri nziza, Yesu ari muri twe. Noheri nziza, Yesu aragukunda. Haleluya. Amen. Duhawe umwana w'umuhungu. Ese wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza? Urumva Yesu umufite? Urumva Yesu muri kumwe? Urumva Yesu mu bugingo bwawe? Urumva Yesu aho uri hose muri kumwe? Urumva Yesu mu mutima wawe? Erega iyo dufite Yesu tuba dufite imbabazi. Erega iyo dufite Yesu tuba dufite urukundo rw'Imana tuba turubonye. Erega iyo dufite Yesu tuba twuzuye. Muri Yesu harimo byose. Iyo dufite Yesu tuba dufite amagara mazima. Iyo ufite Yesu ufite ubugingo buhoraho. Haleluya. Niyo mpamvu ndi kubaza ngo, Bibiliya yatubwiye ngo duhawe umwana w'umuhungu. Wakiriye Yesu? Uyu mwana Yesu waramwakiriye? Uyu Yesu uramufite? Yesu wo ku munwa ntabaho. Yesu wo ku munwa ntabaho. Ahubwo Yesu ashaka ko dukora ibyiza, tugenda dutungana. Ngo ubutware buzaba ku bitugu bye. Wowe ufite Yesu urahirwa, kuko ufite ubutware ku bintu byose. Ngo twahawe ubutware n'ububasha ndetse n'ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo,
kubera iki? Kubera ko nyir'ubutware ari we Yesu ufite ubutware. Iyo tumufite natwe tuba dufite ubutware ku kintu icyo ari cyo cyose. Niyo mpamvu tuvuga ngo mu izina rya Yesu iki gikunde bigakunda, mu izina rya Yesu ibi bishoboke bigashoboka. Nuko nyir'ubutware ari muri twe. Reka nkubwire kuri iyi Noheli, wowe ungurikiye, wowe unyumvishije, ukaba uguye kuri iyi video utarakira Yesu, uyu mwana w'umuhungu twahawe, uyu Yesu twahawe, utaramwakira, ndagushishikariza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ukaba utaratura agakiza ngo ubihamye ku karubanda, uhamye Yesu uvuge ngo ndamwakiriye. Ni umwanya wawe wo kwakira Yesu mu bugingo bwawe, ubu butware nawe ukabugira. Haleluya, ngazitwa igitangaza. Iyo dufite Yesu tugenda duhura n'ibitangaza by'Imana, ubuzima bwacu aba ari ibitangaza. Tugenda tubona imirimo ya Yesu, Yesu akora ibitangaza muri twe. Haleluya, niyo mpamvu uzasanga ibitangaza biba, abantu bagatanga ubuhamya. Nuko Kristo Yesu, nuko uyu mwana bamwakiriye, nuko uyu Yesu twahawe n'Imana Data azaba ari muri twe. Haleluya, amena. Ngazitwa umujyanama. Waba utaye umutwe kubera ibintu bitandukanye, ufite umujyanama Yesu. Mugisha inama, yicara usenge, mubaze ibyo ushaka kumubaza, mubwire. Ni umujyanama wawe. Buriya muntu yakugira inama mpaka kuroha, ariko Yesu ntago ajya tuyobya. Haleluya, Yesu ni umujyanama mwiza. Umwizere, nanjye mwizere, ni umujyanama twahawe. Ntuzongere rero kwirirwa uta umutwe, ntuzongere kuvuga ngo baba ngo biranyobeye, ngo miriye mu nzu ngo bigize gute. No, umujyanama wawe arahari, umujyanama Yesu arahari. Icara umugisha inama, bimuhereze. Mubwire Yesu uti Yesu hano ko binyobeye, arakwereka uko ubigenza. Mubwire ati Yesu, ahangaha ko nashaka gukora bimeze bite. Itoze kubana n'uyu Yesu twahawe, itoze kubana nawe, itoze kumuganiriza, kumuvugisha. Mubwira ati ariko se Yesu ibi bintu bimeze gutya. Arumva, aravuga, arasubiza, arakora. Ni umujyanama mwiza. Ngo Imana ikomeye. Iyo dufite Yesu muri twe tuba dufite Imana ikomeye. Haleluya. Niyo mpamvu uzabona mu buzima bwawe hakoreka ibintu bikomeye. Niyo mpamvu uzabona mu mibereho yawe ugenda ubona ibintu bikomeye. Nuko ufite Yesu ari we Mana ikomeye. Nuko ufite Yesu uduhuza na Data ukomeye. Haleluya, ndafashijwe. Imana ikomeye. Yesu ni Imana. Ng'umubonye aba yabonye Data, ubonye Yesu aba yabonye Imana. Biravanga Imana n'umwuka, n'abayisenga bayisenge mu kuri no mu mwuka. Iyo dufite Yesu rero, ya Mana iyo ngiyo twumvira iyo mu mwuka, mu isi y'umwuka, ibiri kumwe natwe mu isi bifatika. Kuko Yesu yaraje yambara umubiri, arazi ibyo ducamo hano ku isi, arazi uko ku isi hameze, arabizi byose, arabizi. Haleluya, yongeza ahandi anezerwa, yongeza ahanuzura umunezero. Imana ikomeye. Haleluya, humura nta kizakunyeganyeza. Humura wowe ushaka gukomera, uri kumwe n'Imana ikomeye. Ibijyanye no gukomera, Imana niyo idukomeza. Haleluya, ufite Yesu rero urakomeye, urakaze, ibyawe birakomeye kuko ufite Yesu. Ngo Data wa twese, ngazitwa Data wa twese, uhoraho. Yesu ni uhoraho. Yesu ahoraho. Humura, ntagapfa, ntasaza, ntahindurwa n'ibihe, ingoma ye ntivaho. Haleluya, Yesu nivuga ngo arangiriye aha, ngo yaba ngo hano ntagerayo, nk'iyu mugabane ngo reka. Hose abera hose cyarimwe. Yesu abera hose cyarimwe. Yesu ari hose. Haleluya, haleluya. Umwami ashimwe,
umwami wacu ahabwa icyubahiro ngo ni umwami w'amahoro. turi mu ku kwezi kwa ukwezi kw'amahoro. Amahoro abe mu mutima wawe. Yesu umwami w'amahoro twahawe, ngo duhawe umwana w'umuhungu. ni ukuvuga ngo kwakira Yesu, kumenya Yesu ni uguhura n'amahoro, ni uguhura n'umunezero, ni uguhura n'umudendezo, ni uguhura n'ibyishimo, ni uguhura n'umutuzo. Muri Yesu habamo gutuza, habamo amahoro adashira. Nuko byaba biri kose ukumva amahoro, ukumva uratekanye, nta stress muri Yesu. Haleluya, no stress. Kubera iki? Kubera Yesu ari umwami w'amahoro. Tuza turushye, tunaniwe, ariko iyo tumugeze imbere ahita aduturisha, akatwuzuza amahoro, akavuga ngo wirira, akavuga ngo wikwigirira nabi, akavuga ngo humura mbirimo, akavuga ngo humura komera, humura turi kumwe, humura ndabizi, humura nzagutabara. Kandi wari wajurira, wari waje ubona bikurangiriyeho, ariko kuko wageze imbere ya Yesu umwami w'amahoro, akaguha ihumure, naho yaba ntacyo arabikoraho, utahana ihumure, ukagenda unezerewe, ugatahana amahoro. Umwami w'amahoro rero ahimbazwe, umwami w'amahoro Yesu ashimwe, umwami w'amahoro muhaye icyubahiro. Haleluya, haleluya. Reka dusenge. Ndagukunda Yesu, Yesu ndagukunda, twaraguhawe, ushimwe. Haleluya, ushimwe hafi na kure, ushimwe mu bugingo bwacu, ushimwe mu mibereho yacu. Turakwakiriye, ukomeze uganze, turakwakiriye. Haleluya, mu bugingo bwacu bundi bushyashya, utuvugurure, uvugurure ibyacu, uvugurure ubuzima bwacu bwa gikristo, uvugurure imibereho yacu, uvugurure mu mwuka wacu, uvugurure mu mazina yacu, uvugurure Yesu. Yesu tuvugurure, isezerano ryacu nawe rivugururwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubuntu bw'igorogota budutwikire. Yesu tugufite, ntitwifuza undi murengezi. Yesu kuko ngufite, sinifuza undi murengezi. Yesu kuko tugufite, ntitwifuza undi mwami. Ni wowe mwami n'umukiza wacu, ni wowe rumuri rwacu, ni wowe rumodo wacu, ni wowe dukunda, ni wowe twahawe, ni wowe dufite, ni wowe twari dukeneye. Warakoze Yesu, umurimo ukomeye wakoze mu buzima bwacu wo kudukuraho ibyaha. Umurimo ukomeye wakoze ukaza mu isi ku bwacu, ukaba umwami wacu, ukemera kutwitangira, ukabambwa ku bwacu. Ntacyo twabinganya, nta kiguzi twabigura, ntaho twabikura. Ushimwe mwami, habwa icyubahiro Yesu, singizwa Yesu. Uyu munsi tuwufatanije n'amahoro yawe, uyu munsi tuwufatanije no gukora kwawe, uyu munsi tuwufatanije n'ibitangaza byawe, uyu munsi tuwufatanije n'ubutware bwawe, uyu munsi tuwufatanije no guhabwa, ngo duhawe umwana w'umuhungu. Mana ugumye uduhe, hari n'ibindi duke, ubiduhe, uduhe. Haleluya. Uyu munsi mwami waduhaye, wakoze, turagushimiye mwami, singizwa mwami, habwa icyubahiro mwami. Twakiriye ihumure, twakiriye ubuntu bw'uyu munsi. Urakoze Kristo, amahoro abe muri twe, amahoro aganze. Mwami w'amahoro tegeka, mwami w'amahoro wime, mwami w'amahoro uhimbazwe. Cyubahiro n'ikuzo bikugarukire, we Mana ikomeye. Amen, amen. Uyu munsi ibyo wagambiriye mwami w'amahoro aba ari byo biba, ibyo utagambiriye ntibibe. Ahubwo we mwami w'amahoro, amahoro asaga imitima yacu. Twibutse ko tugufite, tunezerwe. Twibutse kuri kumwe natwe Yesu, twishime. Twibutse ko dufite umujyanama, tuvuze impundu. Twibutse ko dufite Imana muri twe, tubyine iz'amashimwe. Shalom.